Shalom, ba Kristo ba Zion Temple, mwese aho muri ku isi, nshuti bakundwa, mukunda Zion Temple, mudukurikira kuri online buri munsi. Ndagira ngo ndongere mbibutse proje yacu cyangwa se umushinga witwa ngo Nibuye Rimwe Project cyangwa se One Stone Project. Samweli wa mbere 17:49. Dawudi akoresha ibuye rimwe mu mabuye atanu yari afite akocora Goliyati. Nawe turasaba ngo ukoreshe ibuye rimwe tubashe kubaka inyubako headquarter ya Zion Temple ndetse n'amashuri guhere mu kibura mwaka ukageza muri university ndetse n'amacumbi y'abashyitsi bacu. Turagusaba rero ngo buri kwezi byuduha igihumbi kimwe cy'amanyarwanda idolari 10 kubatuye muri Amerika, mu Buraya, muri Australia. Nyuma y'umwaka tuzabereka ibikorwa birimo bikorwa. Imana iguhe umugisha kufatanye natwe kandi igihe cyose ukomeza kudutera inkunga muri uyu murimo. Reka Imana kugirie neza ubwo winjiye muri uyu mushinga One Stone Project. Yesu aguhe umugisha.